Esumuvuga butumwa ni wuzaza kankurira kano gakobwa hanga wowe reka mbaze ngo bwe gupanga neza twebwe tuzazana umuvuga butumwa ariko wa fake hari abantu sibyo biko bazi kujya mu mwuka kititiza neza neza akakubwira ibyo kuba kandi arimo aratomboza ibyo ku buryo ara dega kakaza kavuka ngo hasogira umwana wange akwinjira muri sa nkahari ubundi so amunga ubundi niye ngo nasagira umuntu wange akwinjira muri saro kuntu kareshe zana tana ari akagabo kagufiya nako kare kugira amahane nahura amugira ibintu ahandi ari umwana ubiwawe witwa Mutoni atangara numvise ambwira izina rye umwana ubiwawe ngo witwa Mutoni ngo ngo imana ngo izamukiza ngo kandi ngo kumukiza ngo bizanyura muri wowe ngo imana ngo izamukiza ngo kandi ngo kumukiza ngo bizanyura muri wowe nuko azi kumbwira ndumirwa nyine ndavuga burya koko hari imana imana irakora nese umuntu ntanze ntazi Mutoni ambwira Mutoni ambwira story zose arambwira ati rero uwo mwana kugira ngo akire bizanyura muri wowe rega nibyo njya mbabwira nibyo njya mbabwira ko kuri iyi si hari abantu bakoreshwa n'imana imana ihagazemo ni nabyo usanze ndikubwira Mutoni igitangaza cyabaye ahantu nagiye gusengera mu cyumba imana ikabakoresha ikabakoresha imirimo itangaje kubw'imbaraga zayo kuko imana irashoboye kandi rega nanjye nigeze kubibabwira ko imana igiye itandukanganye itangireka ibintu ntarinzi yacerika ngo nemeye pe tekereza yambwira ati umwana w'umukobwa azagenda azagenda neza azakira ibintu byinshi tuvuga rwose imana irahari kuko nemeye nanjye ubu nzakira se uzakira ngende cyane rwose nakira dusangire irire irire rero imana irahari ukumva imana irahari kandi imana itwari n'ubushobozi kandi hari ijambo rivuga ngo Mutoni we buryo bya nyuma yewe ko gusenga ngo nahuye n'umuvugabutumwa umuvugabutumwa wa hehe ubwo namwe mwabyemeye ku muvugabutumwa ko gukira bizanyura mu biganza byanjye yewe ahubwo urapfuye yewe ndumva muto mva muto cyo nzi iki gihe cyawe cyageze cyo gupfa kabisa Mse Sheri, iyo ndi kukubwira uri kubyumva? Sheri, nabyumvaga. Ndi gutekereza, mva numvaga. Nyine na natwawe ndi gutekereza uburyo Mutoni azakira. Nibyo nibazaga nkatekereza Mutoni agenda. Nibyo ndi gutekereza. Ndumva binesheje kabisa. Nago ndumva ari bindyoheye kubyumva. Ndabitekereza nkabikurura nkumva ni ibintu byiza cyane. Nibyo ndi gutekereza rero. Gukira ko azakira. Buri Imana ikorera igihe. Imana ikorera igihe kandi mbere y'igihe si igihe rero umuvugabutumwa twavuganye yabwiye ko azaza ahangaha namutumiye gusa nawe namubwiye ni karibu rwose kuko nawe yabishakaga avuga ati ngiye ngomba kuza mu rugo iwanyu nkaza nkabasengera namubwiye ni karibu namuhaye ikaze rero hoya ntacyo nimba ari umukozi w'imana se kandi usizwe amavuta nta mpamvu yo gukumira umuntu imana yahaye ububasha n'ubushobozi cyereka ngere mu nzu rero sawa ngaho ushaka uko wigenza mu nzu buto umuru uzakira imana izagukiza igihe n'ikigera cyayo wiva ntabwo ndimo ndabibona pe ngushye bishakire he cyabimbwire neza naga ku karinki ndi kukabona shese none ni ibiki byo kwigira online ngo meeting iki mana yanjye shari ya shuri naryo rimaze kunera umujenye ibintu byose none online none ngo tugiye gusiha twigira kuri yoso aya sawa nyine kaze ndebe uko nkashaka ego sawa rakoze bo wiwi wiriwe neza wiriwe amakuru se meza mwebwe se sawa reka nagatire tutanire bite se bisa wiriwe neza da uri mu masomo se masomo ameze nabi
baba arimo baratugango twigironora imici kandi ndabyanga yangane n'ukuri none se rero bura mukuru wawe twaraganiriye yego ambwira kubyawe nyine me ariko ndavuga nti Imana ishimwe byaranshimishije ndabani wenda ubwuje ni igisubizo cy'Imana kubera ko nari mfite n'umwana hano waramubonye bita Mutoni ndabani wenda umunsi ntazajya mba mpari nanagushimira cyane ko nabonye rwose yageze muri saro wamwitayeho ndabani ubwo ntazaba mpari uzajya umfasha rwose cyane ko mu minsi ishize dore nigeze kugonganaho na mukuru wawe atabyumva neza nyine atabyumva neza ariko ndagushimiye n'ukuri pe nago biba byoroshye ariko nyine sister yarambwiye ngo nze kuba hano ndumva nyine uza kuba hano ari ukugorana ndavuga ati se waretse nkigira wenda gushaka kandi hano nzajya mba hakodesha avatire wapi noneho ambwiye ko rero hano hari umwana nyine ufite ikibazo cy'ubumuga bw'amaguru mpita numva nyine birababaje ndavuga ati kanze noneho nanjye wenda nyine abwira sitori ukuntu wamuzanye byose numva nanjye nagira icyo naza nkakora ni ukuri warakoze cyane rega uretse ko sinangombwa gukodesha ubundi se ko buruse muba munafata aba ari nkeya ko twese tuyizi twize aka buruse waba baguha akakumarira iki ko wakodeshamo muri uyu mujyi ukitunga iriya buruse ikazagira iki kumarira koko ntabwo biba byoroshye ariko ni ukuri Imana iguha umugisha ese ubundi biriya bintu byo kumugara byaje gute uriya mwana rero umva ni inzira ndende nta mwana afite ubuhamya bwinshi ahubwo dore wowe usanze avuga ntabwo yavugaga ntabwo yanavugaga yari ameze nk'umuntu waguye muri koma utavuga ubunanyeganyega nagira gute ariko wenda ibindi ntavuge ntagira ate ibyo ari uguhora arira gusa ariko ubu ngubu ubona ko hari ikintu Imana igenda ikora uko bwije n'uko bukeye uriya mwana amusanze mu muhanda bamutaye mu muhanda ngira ngo bashaka nko kumwica niko navuga kuko nyuma yaje kumbwira ko ari abahigaga gutwara imitungo y'iwabo babona ari we mukuru sinzi n'abadusaza twe ngo baratwirukanye nuko batwaye ibintu by'iwabo rero kumva ni ibintu birebire nyine uretse ko nyine umuntu aba arwana no kugira ngo nyine azarebe ko iby'iwabo byagaruka ndagerageza kumufasha ndi no kumushakira umwavoka kujya gute ariko uriya mwana yahuye n'ibibazo bikomeye cyane hano ukuri yarahuritse niyo mpamvu nanjye kuva ndahanga nzagufasha pe nzagufasha tureke ko wenda twanamwigisha wenda no kugenda niba byashoboka kiga niba ari n'ubuvuzi bwaboneka shano kuri Imana ishimwe vraiment Imana ishimwe dore na mukuru wawe twigeze kumugonganiraho cyane ariko ejo nabonye rwose atangiye kugenda mwiyumvamo noneho nanjye nzajya ngenda mugufasha mbwira sister nyine nawe yego ibintu bigende neza shano kuri urakoze cyane Cyusa Cyusa ngwino hano nzanira amazi yo kunywa Bites. So? Agni, the fact that you are here. So, I can't get to Ghana. You're not going to get to Ghana. Icyo gitekerezo wagikuye he? Nuko nyine dushaka natwe kwiga.
Narakerewe. Ubwo urumva ushaka kwiga? Nyine na niyo mutadushya mu bigo byishyura menshi hari naho bishyura bitanu tujyana bite tusa ntusiterese rwose siterese y'amashuri yanyu narabibabwiye reba ibifuti mugira hano mu rugo njye ntabwo nkeneye abantu bazajya baza kumpamagara buri munota hejuru mwarwanye mwatukanye mwamenye ibiki oya mwicare hano nakubwiye ko ibintu byo kwiga wapi ntayo n'utwana dutoya turuta twiga ubu twepfo tuzagumaho tuti ariko mwiga iki mushaka kwiga iki ubu ngubu imyaka ugezemo niba ntacyo wamenye urumva uzakimenya gusoma nabyo tuzi basi niyo twakandagira mu ishuri ariko tukiga mwarakerewe kubimenya kandi si ubwa mbere si ubwa kabiri si n'ubwa gatatu nkubwira ko ibintu byo kujya kwiga reba kiriya kirumuna cyawe ukuntu kirirwa kigira hano ubwo se kigeze ku ishuri kikaba kirirwa cyendereza ku bandi bana urumva mwebwe kwiga kwiga ubundi urumva byazabamarira icyo aho mugeze ahangaha mwarakerewe ariko natwe tukiga tukumva yuko turi kwiga ndakubwiye ngo ibintu byo kujya ku ishuri sinzongere kandi wowe utuntu usigaye ugira sinzi ahantu dukura ntabwo wabimbajije nkakubwira ngo hoya ni ubwa mbere ubimbajije n'ubwa kabiri none kuki mpora ngo uhakanira ikintu warangiza ukirirwa ugisubiramo ariko kwiga natwe bidufitiye inyungu umwana ntabwo yumva na gato inyungu zitabagiriye mbere nibwo zigiye kujya mwagira inyungu zo kwiga kuki utumva ubundi bubaye ubwa mbere n'ubwa nyuma numva umbwira ibintu byo kwiga umunsi nongeye kumva umbwira ibintu byo kwiga njye nzagufatira umwanzuro kandi umwanzuro nzagufatira uzawufatisha amaboko abiri kuki buri gihe nkubwira ntiwumve ubwo icyo ni cyo giguhurutuye nkubwine nshaka ko tuganira urabona ndi mu rugero rwo kuganira nawe genda mva mu maso kwiga ko warakerewe sasa rero iwana gahunda ni gahunda sibyo mva yewe wowe icyo ugomba kuza ni ukuza gutubura hariya sibyo wigize umuvugabutumwa kandi ukaba ibintu byose ubizi ariko se ubundi kubera ko utambajije impamvu naguhise ahubwo nyine ibyo nanjye nahererekanye nk'umubaza nkubwira ngo ahubwo ubwira neza n'ibyumve ntazategwa urumva ugasanga turakotoye api nabyo gukotora sibyo reba ku ishuri tukiga muri segonderi wigeze kubona ukuntu wigeze kwakitinga uri pasiteri neza neza washyizemo agakote bibiri yifite ndavuga turi aho kabisa nta wundi muntu washobora birabiri bajya no kwibuka uburyo baguhaye rambuwaye ukubise umwana w'abandi mbona ukuntu byose ubirimo sibyo kwigira pasiteri urabishoboye ndetse no kuba wakomeretse umuntu ntabwo ari ibintu bya dana sibyo si nabyo birimo yewe wakusiwe ntabwo ubizi cyangwa wiganira ntabwo nganira sibyo njyewe ikintu nshaka ni uko ugomba kuza ukaza wabaye umuvugabutumwa hanyuma agakobwa kari mu rugo sibyo sinakubwiye ariko agakobwa kari mu rugo ni agakobwa gatoya ni akantu wafata rimwe gusa ukaniga cyangwa ukaba wagatera icyuma katagapfa nta bintu bya dana ahubwo rero kamaze nkubwira ikintu kimwe hariya mu rugo hariyo umugabo wa mukuru wanjye arasenga ku buryo no mu nda n'ibifu byose arabibona oya buri abahari ajya mu kazi ariko abahari sibyo kuko hanyuma ngomba kubuzi ho akantu kuri bibiliya ba matayo ba mariko nka ba roma ntabwo ari ibyo uzaza kuvuga ngo ba matayo imbere ya zita kuvumba